Eh mbonye wa mutipu z'ikinyarwanda kitumvikana rumaga amakuru y'iminsi mwana. Ese man wambara linete ukamenya kiriya kinyarwanda ugisoma gute? Banza nsuze mu muco nsuze mu muco nyarwanda kandi ku buryo ntari bubyumve. Eh ngende nyimurongo dahana inkomero turi rw'umurongo nduramvura iwacu ni mu mpinga ya muhanga nari kumwe na marumene rubuguza rwego rwego rwegamiye umurambi abahazi ni mu kibaza cyabarije umunuzi agayura data ninseka nabo nuwanse nuwakarini jabo nakakibogora icyo ni cyamunyarugamba munyarugamba nuwanjyuri njyuri nuwamabuye mabuye nuwabutima butima nuwakarashi karashi nakabirinda ngo birinda ngo nuwantare ntare nuwamugara none wowe urinda uruwanda reka nanjye nivuge reka nanjye nivuge ndinda ruhutse merisi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi cumi na rimwe cumi na makumyabiri eh mana reka nkubwize ukuri kinyarwanda nta bwenge nashyiragamo urabona n'amasaku nize nsigaye nsakuza ariko muri esipanye wowe urahazi njya ngukurikirana mba nkuri inyuma buri murajya ufata udusinapu uri muri za Australia mba mpari mba ngukurikira buriya nanjye iyo mbonye amafaranga hano byagenze neza hari aboro haba akabenzi kabuga mpita mfata moto nkamanuka ameze gutyo narabyimbye shyiraho bibiri ibintu ntabwo bikigoranye ariko abantu barya amafaranga bitewe n'uko bayinjiza hari abantu bahembwa bakagura interineti akahita ashira muri izi nk'abajama bakunda kujya ahantu hari agacupa ayo kurya arabura ariko ayo kunywa ntajya abura ndabeshye bitangira bajya kunywera bitanu fagitire yaza ikaza iriho mirongo inani na bitanu si mirongo inani yavuye he kandi umuntu uzakwaka amafaranga yo kunywa ntabwo akubwira ibibazo ahuye nawe abatira gusa bro wantije icumi se nkakwereka uranyereka iki uranyereka iki ngiye kuyakoreza kuri telefone cyangwa ukajya kumva ngo uhagaze ute se hehe se guhagarara mu magazine muyoboke ariko uri umuyoboke w'iriya torero umuyoboke wa jenzi mumuha amashyi menshi cyane muyoboke rero muyoboke usanze twari turimo turatura reka turirimbe sinzi cara abandi babiba nanjye nzabibana nabo ubwo baza babasarura nanjye nsarurane nabo biba imana igiye kuguhereza umunanuko uwo ugiye kunanuka nawe ugiye kuba muremure ubaye mure haleluya sinzi cya we reba abandi bintu barimo bafite kamera aho ngaho gusa wowe nanjye nzabibana nabo amafaranga ndasengera ubwo baza babasarura we kutabiba wowe biba do wamenya yasetse wowe uri umuyisilamu niyo mpamvu utari gutura wowe biba ukajya kugiye kwiba amashyi menshi cyane ku muntu udafite ubushobozi ufashije wumva zana hano zana nkuvunjire zana nkuvunjire utazanansuzugura mana ariko mana bwira mugenzi wawe ngo uzategure igitaramo wumva tugende gake gake ku murongo urumva nanga akajagari ngewe mutankangisha amafaranga n'ubundi nayinjije disipurine nimba ushaka gutanga amafaranga kandi ntabwo ndi bujye munsi dufatire hehe senki miri bamenya wikwikiriza n'agara yawe nyuma tugende twishyura mukomeze angereho hari ukuntu bayahanahana uyu ni umumanaja w'umuhanzi ese umumanaje ngo agutuma bibiri wowe ariko umuntu ashatse uko yakira amaze kubona impamvu papa ndusha amafaranga narinde kubabwira yohana haleluya yohana yari umujama muremure w'iboga
ubuse ndabibuka kuko mwakurikiranye ndabizi muri yanyishyuze babu bimeze bite the choice award ngariko ira choice mukora nimwe muyikorera the choice nimwe muyicuzingira cyangwa turacuzinga twebwe ahako rero hari ibihembo mutanga nkabona nge ntago mwankizemo kandi ndenze ubundi ni gute muza hano mukamutama ibihembo by'umuntu wabakuruye kurusha abandi ehe sha mwagira amatiku mwa bakobwa mwe ngo sibyo ngo nibyo ibiki vitesse kuri gufotorase akobwa wa fotografe jya wirinda ari ukuntu abatipe ba fotografe bo bafotora bakabwira abakobwa bafotoye ngo baze gufata amafoto mu rugo ngo babafashe gucuzinga aba bati pa fotografe bafite ibyana byadanje kubera iki aramwandikira ngo aradufotoye muri dote ngo ndashaka kuza nguze umfashe guhitamo mfite amakwa atatu muri machine bikarangira bamaze iminsi itatu bahitamo amafoto imitwe aba fotografe sha ubabaye none ntago bagi printinga mbere najyaga nibaza biri serena arabyibaza gukuntu bahanaguza amafoto waya fotoye kamera niyo yasaga na urahanaguza ibiki mujya muyita ku ya printinga izi ntebe abantu bazi ndaza kuzigurisha kubwo umurimo w'Imana ari ukuntu muri ADPR ikaramu y'ijana tuyigurisha ibihumbi 150 hari umuntu usenya muri ADPR ntago waba usengera ufite icyo kivugirizo we kwa jina we wowe ntago biboho urimba mu yo korarisa kaka korarisa nabarimbe imbere se muracyakibuka njye yo korarisa ni njye wayanditse ndana directing urumva muri afrika ni usanga umuhanzi ari we wanditse aka directing aka editing ukabona ngo ni we wafotoye ngo nafata amashusho mwagiye mutanga credit bamenya akina ari umukozi agahemba ababosi bi nyuma ya filime bakaza imbere ya kadogo yambaye ibisiripa ngo wenda guhangahe bro wize umushinga wa fresh noneho kugira ngo akanga abantu urumva bamenya we ahura n'imbogamizi nigeze gusanga banki yamwinyamanya amafaranga ngo nahamagare nyirayo nyiri konti kubera ko baravuga ati bamenya we watunga amafaranga wowe bamenye murebye gutya wowe wamenya ko yabikuza 2020 mutagira ngo ni menshi nano mbabonye we na Franco mwakora idrapo mu bishatsi na amabara biratandukanye eh aba menye nawe wakwiratisha eh bamenye yambaye isaha ya kanone yabigeze bumeze nk'aba batipe bafite ama iPhone mu tipe ufite iPhone yaho uyu mukobwa bameze gutya ngo yanitwa Juste onitwa Juste nk'aba nkora muri nkora muri Sanlam aba donc ngenda kubonye wampa nimero yawe wampa nimero yawe ariko abafite nkizi zanje baravuga ngo twifotoze ukaje tushyira mu mufuka mu gihe ufite iPhone uyitugira gutye none hari igihe ubikora bagiye kugufotoza Tekino uwa Tekino akabirebera muri kamera akahita avuga ati waretse tugafotoza iyo waretse tugafotoza iyo ngiyi dore baba bamenye ukuntu yasaje bamenya sala none reka na telefone yawe ibi bintu ni byiza nje mana ndasupportinga byatare zana hano bamenya umukozi hari umukoresha uri hano ngo arebe uko abakozi bahandi bameze mwabibonye hi are you good eh ari yanje naba ndi gukoresha muri aho yemwe iri drapo ni ryo kwanda se bene wanyu banda se uzaho bari eh urawe uravuze ngo ari kwandira hehe uri kwandira muri Genesis undi ari muri Libre ari kwandisha Libre eh kamba bwiza ukuri rukaho nyine ariko Moses nubwo bamushinja icyaha cyo guhimba ibyangombwa ahimba nabi ibaze guhimba kuri umugore urumugabo ukifata ngo nawe wahimbye yewe
aba DJ nawo rero bagira kajagari bahita sound effect nta kintu mubonye gicaho ko nakitegereje na tipe bagufi bafite confidence bamenya kubera ko uburebure bwe budahagije niyo agenda gutya yongeraho umutwe abari na wenyine ukabona afite insecurity ko ashaka kuba atari kwibona akagira ngo We can go and get in on the